itegeko nshinga riteganya inshingano z'inteko, ni ugutegura no gutora amategeko, ni ukumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ijambo ubuvugizi nirimo. Iryo jambo rero namwe abanyamakuru mudufashe, ahubwo mutume batarikoresha kubera yuko ritari mu itegeko nshinga. Urizana ubwo afite impamvu arizana, wenda impamvu ye ni ukutamenya amategeko cyangwa kutamenya imikorere y'urwego abivugaho. Naho ubuvugizi, inteko nishinzwe gukora ubuvugizi, izo nizo nshingano zayo. Turagira ngo tugaruke ku mikorere y'umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Ese manda murimo iri kusa n'igenda igana ku musozo kuko hasigaye umwaka umwe kuva 2018 kugera uyu munsi. Imikorere yagenze ite? Yaranzwe n'izihe ngamba? Ni ibihe bishya byaje byiyongera kuri manda yari icyuye igihe mwakoreye mu ngata? Urakoze. Iyi manda nk'uko mubizi twese ku isi, nta nubwo ari abanyarwanda gusa, yatangiye neza ariko haza kuzamo n'icyorezo gihindura ubuzima bw'isi, atari ubw'u Rwanda gusa. Kitaraza wabonaga turi mu murongo wo kuvuga ngo twongere gusura cyane abaturage, kuko no kwakira indahiro z'abadepite muri iyi manda, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabisubiyemo, adusaba rwose kwegera abaturage uko bikwiye. Ibyo rero byatumye dufata ingamba z'uko nibura kabiri mu mwaka twese tugendeye hamwe tugomba kujya dusura imirenge yose, none tukongera tugasubiramo hamwe na hamwe mu muganda, tukongera tugasubiramo tugiye mu nama njyanama z'uturere, tukongera tugasubiramo ndetse tugiye mu mirimo ya za komisiyo kugira ngo turebe ibyo tugenzura n'ibyo tugiye kumenya tubibaze ababishinzwe, tukagira uburyo nanone tuhura tumenye ibibazo by'abaturage dutumiwe n'imiryango itari iya leta cyangwa se natwe tuyitumiye, cyangwa se tukanabegera tunyuze mu mahuriro n'amashyirahamwe mpuzamahanga y'amahuriro mpuzamahanga akorera mu nteko ishinga amategeko. Ibyo twarabiteguye kugira ngo tubikore, ariko icyorezo cya COVID nubwo twabikoze mu mwaka wa 2019, 2020 tubikora gusa mu kwezi kwa mbere, ubwo mu kwa gatatu corona ibiratangiye, twongeye kubisubikura muri uyu mwaka. Numva ko ibyo twateganyaga mu kubegera n'umurongo mpanuro twari twahawe bitagenze uko twabyifuzaga, ariko mu rwego rw'amategeko bwo twakomeze gukora dukoresha ibyo leta yacu yari imaze kugezaho igihugu cyacu mu iterambere, cyane cyane igikoranabuhanga. Inteko rusange zikomeza guterana dukoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga, buradufasha dutora amategeko yose yari akenewe, twagiye tuyatora, ndetse hari n'inama nyinshi twagiye dukora mu buryo bw'ikoranabuhanga, ariko birumvikana yuko hari n'izindi zitabaye zo kwegera abaturage. Ikihariye muri iyi manda mu rwego rw'amategeko, icyo navuga, twatangije mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ivugururwa ry'itegeko rigena uburyo inteko ishinga amategeko imenya kandi ikagenzura ibikorwa bya guverinoma, ndetse hanatangizwa ivugururwa ry'itegeko ryerekeranye n'imikorere y'umutwe w'abadepite. Ibyo byose ishingiro ryarakiriwe. Irya mbere ryerekeranye na control ubu riri mu mutwe wa Sena, riri muri Sena, irindi ryo riri mu nama y'abaperezida b'umutwe w'abadepite. Mu minsi ya vuba riteganywa yuko rizatorwa muri iki gihembwe naryo rigashyikirizwa Sena. Ni itegeko ryerekeye iki mu by'ukuri nyirizina? Rizaza rije gukemura ikihe kibazo? Irihe ushaka kubaza? Iriri mu mutwe wa Sena niritegereje ko perezida risinya? Ntariragera imbere ya perezida kubera yuko rigerayo ari uko tumaze kuryumvikanaho twebwe na Sena.
ayo mategeko yombi ni amategeko ngenga, loi organique. Ubwo rero irya mbere rya control riri muri Sena kuko umutwe wa depite wamaze kuritora, kandi kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma n'ubundi bireba Sena bikanareba n'umutwe w'abadepite. Igishya navuga wabona kirimo ni ugusobanura neza ibikorwa byo kumenya aho bitangira n'aho birangirira, n'igikorwa cyo kugenzura n'uburyo noneho igenzura twifuza yuko ribera muri komisiyo, kubera ko muri komisiyo zihoraho umudepite atanga igitekerezo nta kuvuga ngo iminota yarangiye ngo irikubye. Ibyo nusobanura ku buryo babona umwanya uhagije wo gucukumbura, tukabireba ukuntu twabigabanya mu nteko rusange, tukabishyira hari umwanya uhagije wo kubicukumbura ariho muri komisiyo. Noneho komisiyo igategura inteko rusange imyanzuro, none inteko rusange ikajya muri deba ku myanzuro n'icyo batumvise neza, ariko mu gucukumbura bigakorerwa muri za komisiyo. Urebye icyo ni ikintu kiremereye. Hanyuma harimo n'ikindi cyerekeranye na question d'actualité, ikibazo kibaye ubona yuko gishishikarije abantu, gishobora kubangamira ubuzima bwabo, gishobora kubatera ibibazo, kiri kuvugwaho cyane. Umudepite akaba ashobora kuvuga ngo nasaba yuko minisitiri aza kudusobanurira ikibazo cy'abimuha n'aha, kuko turumva kitari kuvugwaho rumwe, akabona umwanya akaza akabisobanura, akagaragaza impamvu, twabona zumvikana twabona bitumvikana, tugasaba yuko komisiyo ijya kuri terrain ikajya kureba icyo kibazo kugira ngo tugikurikirane. Ubusanzwe siko byakorwaga, yenda ntabwo iyo mwumvaga ikibazo runaka kiri kuvugwa ariko kitavugwaho rumwe cy'abaturage gishobora kugira n'izo ngaruka ku mibereho yabo, ntabwo mwari mufite uburenganzira bwo guhamagaza ubwo rwego rurebwa n'ikibazo. Urebye uko byari bimeze, procedure urebye ntibyari bibujijwe, ariko procedure ntiyari isobanutse. Urebye procedure navuga yuko uburyo bikorwamo ntibyari bisobanutse. None itegeko rije kubisobanura kugira ngo n'umudepite wabyifuza bimworohere. Ikitari gisobanutse ni ikihe kibazo cyihutirwa, kuko utavuze ikibazo cyihutirwa buri wese yahaguruka akakubwira ngo hari inzu yaguriye umuturage hano mu kagari runaka, uza ugasobanura utugari ni 200,000. Noneho ukibaza ni ikihe kibazo cyatuma koko noneho cujije ibiki kugira ngo kijye kuri urwo rwego. Noneho icyo itegeko rigomba kugisobanura, bitabaye ibyo umuntu yazajya abona icyo ari cyo cyose ati minisitiri aze gusobanura hari urugo nanyuzemo umugore ari kurira umenya yakubitwaga. Nuko uwo kuvuga uti icyo hari polisi yari guhamagara, hari undi wari kugikora. Niryari ikibazo cyuzuza ibyatuma cyihutirwa noneho ntikihabwe za komisiyo, ahubwo umuntu agahita aza kugisobanura. Yenda dutanze ingero ku bibazo bimwe na bimwe n'uyu munsi abaturage badutumye mbere yuko tuza gukora interview, twabaza impamvu nk'intumwa za rubanda mutigeze mugiraho reaction, nk'ikibazo yenda cyamabaze kuri moto, ikindi kibazo cy'ibiciro ku masoko, izamuka ryabyo kandi byavuzweho menshi, ikibazo cy'imishahara nayo isa nayo giteje n'ikibazo no kugeza uyu munsi, ikibazo cy'ingendo muribuka habaho ziriya kamera zo ku muhanda nazo zateje ibindi bibazo. Kuki nk'intumwa za rubanda mutigeze mugira reaction kuri ibyo bibazo byose? Genda muraduha urugero mugendeye no kuri ibyo tegeko muri gutora. Ese koko ntabwo itegeko ryaboroherezaga kuba mwagira icyo mubivugaho? Wenda mbere kuri icyo ijambo koroherezwa no gukomerera turireke, kuko inzego ubutegetsi uko ari butatu bugengwa n'amategeko, kandi amategeko ntawaremereza nta n'uwo yorohereza, ahubwo ari amategeko abereye ibikwiriye gukorwa. Wenda njye kuri ibyo ngibyo tubanze twumve yuko hari izindi nzego zishinzwe ibyo bintu. Inshingano z'inteko ishinga amategeko kuri urwo rwego akaba ari ukumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Inteko igenzura ryari? Ntabwo wumva ikintu kivuzwe ngo inteko yirukanye ngo igiye kukireba. Igomba kubanza kureba kuko igenzura ibikorwa bya guverinoma.
wa undi ushinzwe guverinoma ubishinzwe yabikozeho iki? Atari ibyo inteko yabuza guverinoma gukora, buri kantu kose igasimbuka minisitiri naza bisobanura. Azakora ryari? Azicara ryari na PS bategure n'abadirecteur general n'abandi basesengure neza ikibazo kivutse bakibonera igisubizo? Rero ugasanga ibyo bibazo byose uvuze ni imyumvire mikeya y'ababivuga ko batazi inshingano z'inteko ishinga amategeko. Inteko ishinga amategeko ntabwo yakwinjira mu mikorere ya guverinoma ngo ibuze gukora ikintu cyose yumvise inteko aba ari isimbuka, guverinoma babishinzwe bataricara bagishakira igisubizo. Noneho cya gisubizo guverinoma yagishakiye akaba ari cy'inteko ireba, kuko kiba kibaye igikorwa cya guverinoma. Noneho kigahita ireba icyo gikorwa cya guverinoma ese kirakwiye, kuko inteko ishinzwe kukigenzura. Ese umuti w'ikibazo wabonetse ni ukwiye, urava neza muri ya politiki abaturage batoye? Ese wubahirije itegeko ibyo riteganya? None inteko yabona yuko igisubizo ku kibazo cyabaye icyo gikorwa cya guverinoma kitagikemura, igahamagara minisitiri ngo ngwino ugisobanure. Ariko noneho imyumvire ya bamwe ntabwo ari ya benshi, rimwe rimwe akabishyira no mu itangazamakuru, wenda ku nyungu za politike cyangwa batanabizi, bakumva yuko inteko mubazi zateje ikibazo igomba kukijyamo mbere ya RURA, igomba kukijyamo mbere ya minisiteri ifite ibikorwa remezo mu nshingano zayo, igomba kukijyamo mbere yuko inama ya minisitiri yicara ngo igihe umurongo, none bakumva ko inteko igomba gusimbuka ikakijyamo. Icyo gihe byo bari kugonganisha inzego, nta nubwo byanashoboka. Ibyo bibazo byose ubirebye biraterwa no kutamenya inshingano z'inteko. Umuntu hano aribaza ibibazo nk'ibi ngibi mu bihe bya covid kenshi na kenshi hari byagiye bigaragara. Ese ntabwo umudepite nk'intumwa ya Rwanda yemerewe kuba yagira icyo avuga ku kibazo kiri kuvugwaho wenda ku mbuga nkoranyambaga? Ni uburenganzira, hari uburenganzira bw'umunyarwanda wese bwo kuvuga, bwo gutanga ibitekerezo bye. Ariko ubwo burenganzira bw'umuntu tubutandukanye n'uburenganzira bw'urwego, kuko urwego rwo rufite abaruvugira, ntabwo buri mudepite yaruvugira. Rufite urwego rwemeza ibikwiriye kuvugirwa urwo rwego. Dufite inteko rusange niyo yemeza. Buri mudepite turi 40 nagenda akavuga ibye, sinzi coordination irabera he. Ibyerekeranye n'inteko rero hari urwego rubifata nk'ibyemezo, ariko ibyerekeranye n'umuntu ku giti cye gutanga ibitekerezo bye, aho atuye, ikibazo yumvise akabishyiraho, kandi nagiye nanabibona bamwe batanga ibitekerezo, ibyo bari ibitekerezo bya buri wese. Igihugu cyacu rero kirimo political space, buri wese atanga ibitekerezo uko abyumva, ariko mu kuvugira urwego hari amategeko arugenga, rufite n'abakuriye urwo rwego. Yego, ikibazo cy'abaturage dusa naho twakoreye ubugororangingo, ni kenshi tubagezaho amakuru y'ibyemezo bimwe na bimwe bitanyuze inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite ku rwego runaka rwa leta, rwa guverinoma, rwatumijwe ku gutanga ibisobanuro ku ngingo iyi n'iyi. Yenda hari ikoreshwa nabi ry'umutungo, hari inyerezwa ry'imitungo n'ibindi bitandukanye, ibyo byemezo ntibibanyure. Ese nta bubasha mufite mu gukurikirana uwo muntu kuki bikora bigaruka iyo nyuma yo kutanyurwa, nyuma yo gusanga ibyo ngibyo bikomeje kuba igihugu kiri guhomba n'imitungo y'igihugu, no kuvana umuturage uri guhomba? Bigenda bite? Nta bubasha mufite bwo gushyiraho uburyo bwo gukurikirana abo bantu batera leta ibihombo? Nibyo natangiriyeho, igihugu kigira uburyo cyubatse, noneho kikagira inzego zikurikirana ibiri. Mutekereze umuntu yibye agakurikiranwa n'inteko, aho kugira ngo inteko itegure amategeko inayatore, aho kugira ngo inteko ibaze minisiteri y'ubutabera uko politiki y'ubutabera imeze, noneho inteko ahubwo ikavuga ngo umuntu kanaka ari mu mufate. Ubwo inteko iba yahindutse ubugenzacyaha, inteko iba yahindutse ubushinjacyaha, inteko iba yahindutse ubucamanza. Tekereza icyo gihugu uko cyaba kimeze. Niyo mpamvu rero iyo haje nka raporo ya PAC igaragaza umutungo utarakoreshejwe neza, iyo raporo umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ayiha inteko
agahana kopi n'ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha ntabwo busabwa yuko umuntu akurikiranwa ari uko inteko yabaze kumuhamagara, ariko hari igihe hearing uko inteko iri kubaza ababigizemo uruhare, ubushinjacyaha buba buhicaye buvuga ngo ibyo bari kubaza n'ibyo uyu nguyu ari gusubiza biri budufashe gukurikirana neza. Ariko byumvikane ko kubaza kw'inteko ari muri rwa rwego rwo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ikinini inteko iba ishakamo ni ukuvuga ngo hariho responsabilité technique zibazwa chief budget manager, bariya bagenga bashinzwe gucunga umutungo wa leta. Ariko noneho iyo responsabilité politique ni nayo iganisha muri responsabilité pénale. Uwacunze nabi yisha amategeko y'imicungire y'umutungo ntabwo ubushinjacyaha bumukurikirana, ariko inteko ibabwiye ngo nimumukurikirane kuko amakosa bahari. Inteko rero bizamo ikabibaza ikabikurikirana kubera ko uwo nguwo afite umunyapolitiki umukuri uri muri guverinoma. Ibikurikirana kugira ngo irebe niba hari uruhare wa wundi ugize guverinoma nawe afite muri ya micungire mibi. Niyo mpamvu ingingo y'129 y'itegeko nshinga igeraho ikavuga ngo iyo umutwe w'abadepite, ibyo nta nubwo biri mu nshingano za Sena, iyo umutwe w'abadepite ubonye ko ukemanze imikorere y'ugize guverinoma muri bya bindi byagaragaye muri ya micungire, yayoboye inama siwe wasinye kuko bihasinywa PS, ariko niwe wayoboye inama, yemeza ko ibyo bintu bikora, baramubwira ngo ibyo bintu rwose binyuranye n'amategeko, arandika ngo njyewe ndabyemeje, ndi ministre ndabyemeje. Iyo responsabilité politique aba yafashe niyo inteko ishinga amategeko ikurikirana igakemanga noneho imikorere ye. Iyo ikemanze imikorere ye imubariza mu ruhame, interpellation, ikaba yanamuvanaho icyizere, itegeko nshinga rikamuha amasaha ntarengwa yo kuba yeguye. Ibyo rero inteko ishinga amategeko ngiye mu gihe maze hano mu nteko sindabona urwego ugize guverinoma yagera hakemangwa muri biya byemezo ubona auditeur general azana. Nawe nta n'ahantu aragaragaza ngo ugize guverinoma mukurikirane niwe watanze ibi, kubera ko amategeko yacu yarabarinze imicungire y'umutungo yishyira ku ba PS, ishyiraho abantu bashinzwe iby'umutungo. Noneho ibyo byatumye abagize guverinoma kenshi batijandika mu mirimo bashinzwe mu micungire y'umutungo, kubabonamo bikaba bigoranye. Ubwo si yenda tubivanye mu rwego rw'amategeko tubijyane ku ruhande rwanyu nk'intumwa za rubanda, icyo kintu ubwacyo ntabwo kibangamira ibyakemurwa ry'ibibazo n'ubundi biba bigamije kuba mwakurikirana ya mikoreshereze y'umutungo cyangwa kugenzura za gahunda za guverinoma? Si kimwe mu bibangamye bigahora bigaruka ko urwego runaka rwahombya buri mwaka bikagaruka? Ahubwo birafasha kuba abaminisitiri n'abayobozi b'inzego zimwe na zimwe zifite imicungire y'umutungo atari bo bawushinzwe, nabyo ni prevention, ni kimwe mu bituma ahubwo nabo babijisho rituma ukoreshwa neza. Icyo ngicyo niko nge nyumva kandi ndanakibona. Noneho kuba bariya bavuga ngo hari urwego rwabonetse mu micungire mibi, ni ugutandukanya urwego n'umuntu wayigize. Uwo muntu si ugaruka, ahubwo ubwo haba hagarutse rwa rwego, kuko uwo muntu inzego zimushinzwe ubushinjacyaha n'ahandi aba yakurikiranwe. Urugero nuvuga ngo muri wasake habonetse ikibazo, ese wasake nubwo yabonetsemo ikibazo wa undi wakigize yaracyahari, n'ugenda urasanga atagihari. Ubwo rero kugira ngo abatagihari hari ababagizemo uruhare mu gutunga agatoki bagaragaza ko hari ikibazo yagize, n'inteko irimo, n'uwo minisitiri arimo, n'auditeur general arimo. Uvuga ngo iki bibazo bigaruka si iby'umuntu, ahubwo ni iby'urwego bigomba gushakirwa mu miterere yarwo niba hari iby'uwo biyirimo. Hashize imyaka myinshi mu Rwanda umushahara fatizo utarahinduka. Kuva na 2018 manda yanyu yatangira mwigeze kujya mugaruka kuri iki kintu cy'umushahara fatizo. Uyu munsi itegeko ryiga ku mushahara fatizo ryaba rigeze, ese hari igitekerezwa ku kuryigaho koko
umushinga w'iryo tegeko rivugurura umushahara fatizo mu Rwanda? ubundi itegeko rigena yuko ubaho, rigatanga ububasha muri executive kugira ngo bawushyireho. Byagorana yuko inteko ishinga amategeko ubushyiraho atariyo ijya gusaruza imisoro hirya no hino n'amahoro n'ibiki kugira ngo bawushyireho. Bagomba kuba bashingiye ku nyigo yakozwe igaragaza ubuzima uko bumeze, kuko nanone iyo ubushizeho haba agomba kuvuga ngo ariko ko ubushizeho wa wundi uri bukoresha abakozi mu rugo agakoresha abakozi kuri za taxi akaba amafaranga uri munsi yawo abakozi icyaha, icyo cyaha nagikora biragenda gute? None n'ubushyiraho bakabirukana bose bavuga ngo tudakora icyaha tukabihanirwa, iyo mirimo yose ikangirika, ubwo bushomeri bukiyongera mu gihugu, byo biragenda gute? Baba motari n'abandi n'abantu batandukanye bari mu turimo dutoya, n'ubushyiraho ukaza urenze noneho babakoresha akavuga ati turabihagaritse, byo biragenda gute? Uragera gute icyo kibazo biteje? Ibyo byose rero aba ari politiki iremereye yo kubyiga, ntabwo wabyihutira ugenda ubishyiraho hatakozwe inyigo. Iyo rero tubikurikiranye dusanga mu butegetsi nyubahiriza tegeko bari gukora iyo nyigo yatuma hagaragara twawushyira kuri angahe, byagenda gute? Kuko si ugushyiraho gusa, hari ibindi biba bijyaniranye nabo kuri ba bakozi batoya bawuri munsi, kuko iyo ubafasha abo bakozi batoya bawuri munsi ukamukoresha ako kazi byitwa ko umukoresheje uburetwa, kubera yuko umukoresheje binyuranye n'amategeko, nta mushahara ujya munsi wowe kuko iyo wamuhembye. Kandi dufite imirimo y'abantu batandukanye, abahinzi bahingira abantu, abakozi bo mu ngo, abo bantu bakora akagutwarira igare ukamwishyura udufaranga akabona uko yabaho nawe ukabona uko ubaho. Noneho ibyo byose uba ugomba kubireba, kuko iyo ushyizeho noneho amafaranga uti nayo, iyo mirimo yo bizagenda gute? Uba ugomba rero kubyiga, akabaho inyigo ikabisobanura, igihugu igafata icyemezo kimaze kureba ingaruka zabyo byose. Nk'iyo murebye iyo nyigo mubona itari gutinda, murebye n'ibibazo by'izamuka ry'ibiciro hano hanze ku masoko, uko ubukungu bw'igihugu buhagaze, uko ubw'abanyarwanda bahagaze cyane cyane dushingiye ku byo binjiza, mubona iyo nyigo itari gutinda? Ku bwanjye kugira ngo mvuge ko ikintu gitinda byaterwa n'imiterere yacyo, kandi ntabwo mbifite plan y'ukuntu iba ari kuyikora. Iyo plan yo kuvuga ngo tuzabikora imyaka 2, imyaka 3, turahura n'iki, niba baratangiye mbere covid ikaza batararangira, ubuzima ku isi bugahinduka, urumva kuvuga ngo nibo barasohora ibyo bakoze mbere ya covid biragorana, kuko ubuzima bwahindutse ku isi. Ibyo byose ntabwo mfite amakuru yabyo, ariko nibyo ndi gukeka yuko niba baranabikoze none aho ukuntu ubuzima buhindutse ntabwo babisohora. Bifite izihe ngaruka kuba itegeko rigena umushahara fatizo ridahari? Itegeko rirahari. Itegeko rirahari rivuga yuko ushyirwaho, ahubwo kuba udahari hari n'ibya kera bihari bigikoreshwa kuvuga ngo ntabwo byavuyeho kuko birahari, ahubwo igikenewe ni ukuwuvugurura. Iyo nyigo niyo kuwuvugurura. Ubwo rero inteko yareba urahari ntuhari, urahari, noneho uzavugururwa ryari niya nyigo twavugaga. Ubwo urumva yuko nta ngaruka zirimo hagati aho ngaho, iyo intervale y'imyaka uwo mushahara fatizo w'ije igiceri cy'ijana umaze uyu munsi wa none 2022, nta ngaruka zihari? Ntabwo bavuga ko zidahari, kuko iyo abantu bavuze ngo dushireho inyigo kugira ngo twige ikintu, nuko haba hari ikibazo gihari. Ntabwo watanga amafaranga y'inyigo yiga ibintu bimeze gutyo bingana gutyo, utanga amamiliyoni ya leta yo kugira ngo bajye kubyiga nta kibazo uje gukemura. Byanze bikunze hari ikibazo bizakemura, ariko kirangana gute, birakemurwa ryari? Ibyo ngibyo urumva yuko executive iri kubikora. Burya buri rwego rwose no mu mikorere nk'uko mwana bigaragaje covid-19 yarabangamiye mu
mu kugera mu kwegera abaturage ka kabiri mu mwaka kuri buri murenge muri 416 igize igihugu. Ariko se nta zindi mbogamizi zabayeho mu mikorere y'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu gushyira mu bikorwa ibyo muba mugomba guha abaturage nk'intumwa zabo? Nta zindi nzitizi zabayeho hagati aho ngaho muri iki gihe cy'imyaka ine iri gushira? Urebye niba ari inzitizi cyangwa imbogamizi twareba uko tubivuga, ntabwo byabura, kubera yuko usibye ibyo bya covid, ariko urebye abadepite cyangwa abagize inteko ishinga amategeko, uretse iriya nshingano itegeko nshinga mu ngingo 64 ivuga yo gutegura no gutora amategeko yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, ibyo igice kimwe urumva ko ari ugutegura no gutora amategeko. Igice cya kabiri ari nacyo twahawemo impanuro na nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo yakiraga indahiro zacu muri iyi manda, nicyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ibyo ntibyabaho utabegereye. Ariko urebye umuvuduko igihugu cyacu kigenderaho, abagize inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite niwo ndi kuvugira uyu munsi, akazi kabo kenshi bagakorera muri iyi ngoro y'inteko ishinga amategeko, kubera ko gutora amategeko no kuyasesengura no kuyategura birabasaba yuko baba hamwe. Rero umuvuduko uri mu gihugu cyacu wa buri kanya kugira amategeko ajyaniranye n'iterambere, umwaka ushize ugasanga n'umuvuduko ugiye kuyasiga kongera akavugururwa. Ibyo biratuma bakorera mu nteko cyane mu ngoro yayo kurusha ukuntu igice cya kabiri cyo kujya kwegera abaturage cyane kibaho. Ibyo nanone ntabwo navuga ko ari inzitizi cyangwa imbogamizi, biraterwa n'iterambere buri wese yifuza. Noneho bigatuma noneho kuboneka cyane hariya mu baturage bigabanuka bitewe n'iyo mirimo ikorerwa hamwe. Icya kabiri, inteko ishinga amategeko y'u Rwanda ifite amahirwe ya systeme nziza yayihaye kumenya ibikorwa bya guverinoma. Premier Ministre akaza kubisobanura rimwe mu gihembwe, Ministre ufite imari mu nshingano ze akaza gusobanura byerekeranye n'imari, kuko igihugu burya n'imari gikoresha, akaza nayo rimwe mu gihembwe. Ariko hakabaho urwego rw'umuvunyi narwo ibibazo by'akarengane bakarusa itegeko rikabasaba ko buri mwaka baha inteko ishinga amategeko raporo, kugira ngo atabari ijya kubishaka ahubwo habaho urwego rubafasha kubishaka. Icyo gihe hakaboneka n'urwego rw'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta, narwo rukajya kuri tere rukegera abaturage, rukegera ahakorerwa ibikorwa, rukagira ibyo byereka inteko ishinga amategeko. Hakabaho komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu, nayo ikajya kuri tereka ikaduha raporo buri mwaka. Hakabaho komisiyo ishinzwe abakozi ba leta, ka karengane kose kabamo iyo kagaragaye, bigatuma iyo komisiyo ari ibiduha. None ibyo nabyo bikavuna amaguru abagize inteko ishinga amategeko, ubwo batanagiye cyane hari noneho izindi nzego zibafasha kumenya ako kazi zikakazana. Niyo mpamvu buri mwaka ziriya nzego z'inteko ishinga amategeko raporo. Ibyo rero gusesengura izo raporo nanone ntuzisesengurira hariya kuri tere, uzisesengura uri mu biro, uri aho ngaho mu ngoro y'inteko. Ariko icyo utumvisemo bigatuma ujya kukirebera, ariyo ya mirimo ya za komisiyo tuvuga zijya kuri tere. Ubwo rero nashaka avuge yuko iyo miterere nayo ubwayo ituma hari uburyo iby'inteko yagombye kujya buri gihe kureba, hari inzego zibibaha, noneho no kugira ngo babisesengure bakategura n'ayo mategeko. Urabona abadepite akenshi barakorera mu ngoro y'inteko kurusha kuba kuri tere. Icya kabiri nanone navugamo ni umutungo. Buri gihugu kigira limite, kigiraho kigarukiriza ku mutungo wacyo. Niyo noneho uburyo bwo kumanuka abegera abaturage bwaboneka, ntibyaba uko byifuzwa, kubera yuko n'umutungo ugira uko ugaruka. Hari aho ugomba kuba mu mishahara, mu mamodokari, mu bikoresho abantu bakoreraho ibiki. Noneho ukavuga uti mu byerekeranye n'ingendo nayo, ibyerekeranye n'ingendo ari ibyo kuvuga ngo rero ngo wakongeraho izindi nyinshi kurushaho,
igihugu gifite uko cyifite, ntabwo cyabaho birenze uko cyifite. bivuze ko ingengo y'imari muhabwa muri ibyo bikorwa bitandukanye iri limite, nk'uko mu nzego zose iri limite. ishobora kuba idahagije yenda kuba yagera ku rwego mwifuza. Birumvikana ntabwo ihagije ku rwego twifuza, ariko nta n'uwo turenganya kuko ari twebwe tuyemeza. Burya mu mategeko yose ashobora gutangizwa n'umudepite, ashobora no gutangizwa n'inama y'abaminisitiri guverinoma, ariko hari itegeko rimwe twembi duhuriraho, itegeko ry'ingengo y'imari. Umushinga w'ingengo y'imari ni wo wonyine mu kuwutegura utegurwa ku bwumvikane bwa guverinoma n'inteko ishinga amategeko, ku buryo imbanzirizamushinga bamaze kubona yuko bazatanga ibikorwa bazaha amafaranga ibyo bikorwa, ariyo BFP bayohereza mu nteko ishinga amategeko, nayo ikayitangaho ibitekerezo. Ubundi guverinoma izana imishinga y'amategeko mu nteko ishinga amategeko, ariko uyu nguyu w'ingengo y'imari izana imbanzirizamushinga tukayumvikana. Kuki mwigenera make se? Ni kwangana. Nusanga umugabo mu rugo rwe yari bitamuhagije, ntuzavuge ngo ntakunda kurya, ariko nibyo afite. Hanyuma hasigaye umwaka umwe. Uyu mwaka mugereranyije n'imihigo mwari mufite muri iyi manda yanyu, murabona muzaba mwarayigezeho? Ese mufite intego zingana iki muri uyu mwaka uri imbere? Biratandukanye. Icyo kibazo kibaye umuntu wo muri executive cyamworohera, ariko akazi k'inteko gashingira ku igenamigambi rya executive. Ni ukuvuga ngo inteko itegura amategeko, ntabwo inteko izicara ivuga ngo tugiye gutangiza umushinga w'itegeko iri n'iri. Hari nayo dufite urwego rwa famiye yatangizwe n'abadepite, ariko ni makeya cyane. Amategeko akenshi aza gufasha guverinoma gushyira mu bikorwa politiki na gahunda y'ibikorwa byayo. Ubwo rero kuvuga ngo inteko uzavuga ngo ni ibihe nzakora, ni ayahe mategeko nzatora, kandi 90% y'ayo mategeko agomba kuza afasha executive gukora, byagorana. Nayo bo bateguye niyo twebwe dutora, n'andi makeya twatangije nk'ayo ngaho yari mu mikorere yacu, irya control, iryo ngiryo ngengamikorere ry'umutwe w'abadepite. Iryo hari n'abadepite batangije amategeko amwe n'amwe hano n'ibyerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere, hari abadepite baritangije mu minsi ya vuba turaryakirira ishingiro. Urumva ni amategeko makeya dutangiza, kandi nizo nshingano. Icya kabiri ni ukugenzura. Ntuzajya kugenzura ibikorwa utazi, ugomba kubanza kumenya amakuru y'ibikorwa bitameze neza ukabona kujya kubigenzura. Ubwo rero niyo mpamvu twebwe raporo y'umwaka ushize niyo itwereka ibitameze neza, uyu mwaka tukabitegurira kugira ngo tubijyemo kubigenzura. Ni uko nguko. Ariko hari n'ibyo noneho ubwacu twibonera. Nk'ubu mu kwezi kwa mbere ubwo twajyaga mu mirenge yose 416 tukayijyamo, twaravuze ngo ariko muri buri murenge tugende tugira ingo tuninjiramo. Ako ni agashya twakoze muri iyi manda. Tugira ingo tugenda twinjiramo, ibibazo bikunze kuvugwa mu makimbirane mu miryango atuma haboneka n'abana mu mihanda bavuga ngo bagiye mu mihanda kubera ubwumvikane buke buri mu ngo z'ababyeyi babo. None tujye muri buri rugo, twicare ku gasambi cyangwa ku ntebe tuhasanze cyangwa ku mugina uhari aho ngaho akantu twakwicaraho, tugende tuvuge ni ibihe bibazo biba, kuko tumvishe ko mugira ibibazo. Noneho twumve ibyo bibazo biraterwa n'iki. Noneho duhamagare minisitiri ubishinzwe, n'igenamigambi ryawe ko twabonye yuko mu gihugu cyose mujanisha ibibazo byinshi biterwa n'ibi, we mu genamigambi urabizirikana kugira ngo bikumire. Tukareba ibikorwa yateguye mu kubikumira, ariko tukanareba n'ibikorwa yateguye kugira ngo bikemure ayo makimbirane. Ubu uyu mwaka mu kwa mbere
covid imaze gucogora twagiye mu gihugu cyose tubireba. Ibyo twumvaga yuko tuzaza tubikora gutyo buri mwaka, tukareba ikintu twihamo, tukanagenda ntitugarukire gusa mu kujya muri za stade, oya tukajya mu rugo tukareba uko gihagaze, noneho tukabaza n'impamvu kitameze neza, akarima k'igikoni ntako ufite kuko utagafite, ntituvuge gusa ngo abantu ntibatugira. Noneho tukabaza minisitiri ubishinzwe ko batubwiye impamvu ko ari izi n'izi, wowe muri gahunda yawe izi mpamvu uteganya gute ko zitakomeza kubabangamira. Ibyo byose twavuga ati buri mwaka twateganyaga yuko tutashingira kuri za raporo gusa, ba baturage tuva no mu kuvuga ngo umudugudu tukajya mu rugo. Ubu twabitangiye, ndakeka yuko na manda niyo yarangira ari igikorwa cy'inteko, inteko igira continuity, inteko irakomeza. Hanyuma yenda dusa naho dusoza, umuntu ashobora kwibaza ko mugenzura ibikorwa bya guverinoma, mwebwe nk'inteko ishinga amategeko, ibyanyu bigenzurwa nande? Ibyacu nicyo navuze yuko imikorere y'urwego y'ubutegetsi utayishyira ngo ufate kopi kole uko ubu butegetsi bukora ariko n'ubundi bukora. Ubutegetsi nyubahiriza tegeko bwo niko buragenzurwa, hakagira urwego rubagenzura rwo hanze rwitwa inteko ishinga amategeko. None inteko ishinga amategeko yo igenzurwa nande? Inteko ishinga amategeko iyo itoye amategeko, ayo mategeko akaba anyuranye n'itegeko nshinga, bayaregera mu rukiko rw'ikirenga, rugaca imanza rusesa ayo mategeko rukayavanaho. No muri iyi manda yacu byabayeho, niba mubyibuka, hari abantu bagiye kurega bavuga ko amategeko y'imisoro ko babonamo ingingo zinyuranye n'itegeko nshinga, kuko inteko bitagomba gutora itegeko rinyuranye n'itegeko nshinga. Ubwo ni mu rwego rw'amategeko. Mu rwego rero by'ibikorwa byerekanye no kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, iyi nteko unureba constitution yacu, itegeko nshinga, inteko nubwo yageza kuri interpellation ikavuga ko umuntu imuvanyeho icyizere, kuba imuvanyeho icyizere ntibyatuma ava muri guverinoma niba inteko ari aho yibeshye, kuko abagomba kwegura imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika, akemera ukwegura kwe cyangwa akakwanga. Iyo rero yanze ukwegura kwe, haba hari impamvu nyinshi. Ashobora kubona yuko ibyo bintu koko yabikoze ariko siwe nyirabayazana, ahubwo yari ari imitego yatezwe cyangwa hari ibindi byabiteye bifitanye inkomoko n'abamubanjirije muri ako kazi. Ariko ashobora no kubikora abona yuko inteko ibyo yakoze hari ibyo yirengagije, nawe aba afite amakuru akavuga atoya ukwegura kwawe ndakwanze. Ibyo ni constitution ibiteganya yuko yegura imbere ya perezida wa repubulika, akaba ari we wemera mu minsi itarenze 5 iyegura rye. Aba ari ukugira ngo ibyo byose nawe abirebe. Nanone mu gutora amategeko uravuga ati inteko igenzurwa nande? Itoye itegeko, perezida wa repubulika afite uburenganzira bwo kwanga rya tegeko, agasaba yuko risubirwamo, aribyo bita deuxième lecture, second review. Kubera iki? Kuko arareba politike, arareba inyungu rusange z'igihugu, mwakoze itegeko, ubwo akavuga atoya muri subiremo, akagaragaza n'ikibazo rifite. Ubwo rero uburyo inteko ishinga amategeko igenzurwa, ndumva wabitandukanya n'uburyo guverinoma igenzurwa. Biratandukanye bitewe n'imiterere. Byo ntibyitwa kugenzurwa, ariko hari ibyo ikora bikagira uko bisubizwa inyuma bitewe n'uko bitatunganye. Abaturage nabo bari bakibaza bati, ariko ndashaka navugiye yuko mu rwego rw'imikorere y'inteko habaho na komite ishinzwe kugenzura imyifatire n'imikorere niba amategeko byateganya byubahirizwa. Iyo komite irahari, ibirimo abantu batari munsi ya 7 batorwa bakagenda bagenzura ese inteko rusange ko yateranye ijambo ryatanzwe uko bikwiye, cyangwa wahawe rirerire undi ahabwa rigufi. Hari n'uwazamuye bamwe imijambo ahubwo buri kanya bakarihuriye,
ibyo byose hari komite ibi bishinzwe kandi ikazana raporo yayo, inteko rusange igafata ibyemezo. nanjye vuba ntiyenda ku cyo twasurizaho abaturage bari bakibaza bati cyabari bagitekereza bati intumwa zacu abadepite twatoye hari ibyo badusezeranyije kudukorera ubuvugizi, ariko mu bibazo twari tubakeneyemo baratwirengagije, basa naho nyine batatubaye hafi. Abo ngabo murababwira iki yenda mu magambo magufi? Magambo magufi navuga yuko nta n'umwe ugomba kuvuga ko atazi itegeko nshinga riteganya inshingano z'inteko, ni ugutegura no gutora amategeko, ni ukumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ijambo ubuvugizi ntirimo. Iryo jambo rero namwe abanyamakuru mudufashe, ahubwo mutume batarikoresha kubera yuko ritari mu tegeko nshinga. Urizana ubwo afite impamvu arizana, wenda impamvu ye ni ukutamenya amategeko cyangwa kutamenya imikorere y'urwego abivugaho. Naho ubuvugizi, inteko nishinzwe gukora ubuvugizi, izo nizo nshingano zayo. Bashobora kuba hari aho babivana, nk'iyo turi gutegura umushinga w'ingengo y'imari. Ntibaba babivana ku izina intumwa za rubanda? Intumwa sinzi ko wayituma ikinyuranye n'amategeko. Uyituma gutora no gutegura itegeko, ukayituma kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Nuyituma ibindi bitari aho ngaho urabihemukiye, kuko urabituma ibidateganywa n'itegeko. Ugomba kwituma ibiteganywa n'itegeko. Ndumva ari uko nguko, kandi dukwiye gukomeza kwigisha abaturage bacu imikorere y'inzego. Hanyuma navuga yuko muri ibyo ngibyo navugaga by'ubuvugizi, nk'iyo turi gutegura ingengo y'imari, wenda niho babivana n'ibyo nkeka. Hari uburyo tuvuga ngo aya mafaranga mwagennye ni makeya, murebe uko mwongera igice runaka. Nk'uyu mwaka w'ingengo y'imari, bije yavuye muri guverinoma, inteko yarababwiye ngo hari miliyari 300 dushaka ko mwongera mu bikorwa runaka, dukurikije ibibazo twabonye hirya no hino. Guverinoma mu gutegura ingengo y'imari ya leta iza kuvuga ngo 311 ntazo tubona, namwe ikigega cyacu ngiki murakiruzi. Ariko yemera yuko 200 zaboneka, 40 izongeraho mu ngengo y'imari igitangira. Noneho mu kuvugurura umushinga itegeko ry'ingengo y'imari ejo bundi mu kwa mbere, 160 nanone bazongeramo. Bituma ibikorwa bimwe na bimwe by'amashuri yubatswe abantu batishyuwe bishyurwa. Nka za Nyabihu hari ikibazo cy'ifumbire bari bafite, naho iraboneka. Ubwo ibyo niba ari byo bita ubuvugizi simbizi, ariko bari ugutegura itegeko ry'ingengo y'imari. None ibindi nkeka ko bavugiraho ubuvugizi, nkeka ko iyo bakoze desante abadepite bakajya kureba ibikorwa, abaturage bakagaragaza ibitameze neza, none umutwe w'abadepite ukaza ugatumira minisitiri bireba akagenda akabikosora, umenya nabyo babita ubuvugizi. Natwe tukabyita kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Urwego rw'umuvunyi rwo rwagenda rwaza n'ibitagenda neza mu karengane, babiduha twafata ibyemezo, nabyo bakabona ko twabaye abavugizi. Ariko ubundi ni ku gikorwa cyo kumenya no kugenzura. Ya myanzuro iturutsemo rero yishyizwe mu bikorwa bakumva yuko bavugiwe, nkeka ko iryo zina riho rituruka, nubwo atari ryo tekinike riri mu mategeko. irihe iryo ry'ubuvugizi.